hari ibintu byiza dukeneye ariko bigoye cyane kubyumvisha umuturage no kubivuga no kubivuga umuntu uri kumva turi kuyavuga mu izina ryayo akumva ko turi bwo no kubazaseka bazavuga ati ni wakagombye turi bwo no kuganira ku mabye kandi buri buri wese ajya kuri toilette niyo mpamvu batavuga ngo badakoresha ikinyarwanda ngo ngiye kuri abakoresha ngiye kwiherera yajya kuyavuga akavuga ngo namazira ntoki kuko azi ko kizira atayakoresha ino kuko abyita ngo ni imvugo nyandagazi ariko nyamara yavuga mu gifaransa no mu cyongereza akumva afite security akumva ahubwo biri sex ibyo nabyo ni ikibazo cy'ubukoroni kumva yuko urundi rurimi rw'abakoroni ari rwo rusobanuye ibyo bintu neza ari rwo uzi usabanyarwanda bajya ni ikibazo cya tabu tabu za kirazira se mu kinyarwanda kugira ngo uzavuge igitsina ni ikibazo yo ikivuze mu ruhame bahita bavuga turiya muntu abaturiya ni igihaze si ni igihaze bahita bakwita umunyamusozi ariko nyamara bakakivuga mu gifaransa no mu cyongereza birwano bose bavuga ati bakirwa babwira bakasinga shit namabye rose minefra nabwo ufite supervision umujyi wa Kigali n'ufite supervision RTDA sikoriki ibintu ni ruswa the fact is amafaranga araribwa ese ibyo biganiro dushobora kubyumva ubundi si ibiganiro bihora bibera mu nteko tekeza ko evode wenyine ari uvuga ako ndabimushimira na nakurikirana kino kiganira cyumva bwana Evode Uwizeyimana senateri nyakubahwa ndagushimira ku buvugizi urimo gukora ku bibazo by'amaperimi n'abatwara imodoka za automatic ndagushimira ku bibazo bya infrastructure ndagushimira ku bibazo by'imihanda ya Rwanda X bahora bakora buri munsi banasubiramo ndagushimira kiriya ni ikibazo n'ubu ariho barayihinga kandi biriya bintu byamihanda impamvu birirwa bayisana erega none se utekereza yuko gusana umuhanda bawusanira ubuntu turakwakiriye mu biganiro bya Ukweli Times twongeye kugaruka tugira ngo tuganire ku ngingo zigiye zitandukanye ariko kandi ndetse abantu benshi bashaka kumva cyane ko hari na bamwe muzo tugiye kuvugaho hari bamwe bamaze bagiye batwandikira muri comment badusaba yuko twazivugaho so bwana Mugabe ndagira ngo tuze gutangira tuganira ku ngaruka ziri zagaragaye ziterwa n'ifumbire mva ruganda iri gukoreshwa mu butaka twamaze kubona yuko hari ingaruka zihari kandi zikomeye ku buzima bw'umuntu nkibaza ngo mbere yuko wenda utangira kudusesengurira no kugira ibyo utubwira kuri icyo kibazo ese nta kintu gihari cyakorwa kugira ngo abanyarwanda twirinde kwangiza ubutaka ndetse twirinde n'ingaruka zituruka kuri iyo fumbire mva ruganda urakoze cyane mbanje kushimira ko mwongeye kuntekerezaho nongeye no gushimira abagiye baguhereza comments ni byiza yuko iki kiganiro ntabwo ari jyewe ufite urufunguzo rw'ubwenge n'ukuri abantu bose bajya bemerewe gukora comment tukajya twumva n'icyo nuko abandi babitekereza kuko si jyewe kamera ubundi kubera iki dukoresha ifumbire nuko ubutaka buba bwakayutse bikadusaba kugira ngo dukoreshe ifumbire noneho bya bindi twahinze bishobore kwera neza kandi bibone icyo bikeneye mu butaka uburyo bituma byera neza yego ubundi ifumbire ubwayo ntabwo yakagombye kuba ikibazo ahubwo ni ifumbire bwoko ki ifumbire tuzi ko tugira ubwoko bubiri bw'ifumbire yego hariho ifumbire mborera yego hakabaho n'ifumbire mvaruganda niduvuga ku ifumbire mborera turavuga sino natural manure harimo amase y'inka harimo ibiki byose dushobora gukoresha n'ifumbire kugira ngo bifashe imyaka kwera neza n'imyaka kubera ko nayo irarya kugira ngo natwe tuzayirye yego buriya
niyo urebye ahantu hari aba ahantu habaye irimbi biheza kwatera imyaka buri nibi bitubona badushishikariza gutera nibi mukunda nuko mu buruko muri respiratory system yabyo bisohora bisohora oxygen bikinjiza carbon yego twebwe mu bantu twebwe dusohora carbon tukinjiza oxygen so muri macha tujye dushatse tubivuze buryo bworoshye aya mashyamba ni ibiti biradutunze natwe turabitunze no kuvuga ngo ibyo biti ntibishobora kubona twe tudasohoye iyo carbonique yego so akenshi nubona hano batemye ibiti ukabona bariho barahagera nk'ubutayu buri abantu baba ari bwo kwibuza amahirwe yo guhumeka so ibi icyo nashaka kukubwira ngo kwirimbi niho hano heza watera imyaka ikera kuko ubundi umubiri w'umuntu wapfuye ukajya mu gitaka ubifumbire nziza y'imyaka umubiri w'umuntu wapfuye ukajya mu bitaka ubifumbire nziza y'imyaka akantu wabanze ukagasobanura kugira ngo abantu babanze babashe kukumva neza ibyo byose byo bimera bikeneye kugira ngo iyo myaka ishobore kwera bituruka mu mubiri w'umuntu cya gitaka cyafatanye n'umubiri w'umuntu so nongere nsubiremo imyaka iraturya natwe twayiri isi ni urusiga uzabona no muri art art mu bintu byo gushushanya n'iki basubira ku kintu cy'uruziga nuko ubuzima ukuntu bukoze ndiho kuko uriho nawe uriho kuko hari urusobe rw'ibinyabuzima twese nibyo bidutunze muri Espagne bigeze kwadukana no mu Faransa barabikoze uburyo bwo kwica imbeba zari zarabaye nyinshi bishe imbeba nyinshi pe ariko bamaze kuzica ibintu udukoko tw'imbeba zaryaga ahubwo tubabana twinshi kandi dutera indwara mu Bwongereza mu myaka nka 100 ishize badukanye ikintu cyo kwica ipusi bavuga ngo ipusi z'umukara zitera umwako baranazihiga pe barazica ariko imbeba zibabera icyorezo kuko bari bishe cyo shaka kuvuga hariho n'udukoko dusanzwe turya imyaka twibyorye iyo twishe hari ibindi biza hari izindi garuka kubera ko uruziga rw'ibinyabuzima ruraherekana urusobe rw'ibinyabuzima ruraherekana buriya hari inyamaswa zimwe dufite inyungwe buriya hari n'ibi ngibi ubona byo kwica umubu nabyo bidufite ingaruka ndabizi umubu utera izi ndwara nyinshi ariko mu by'ukuri ubwoko bw'umubu butera indwara ni umubu witwa anopheles w'umugore niwo uba ufite ndavuga ku kibazo cya malariya yego ariko wishe imibu yose aba uteje ikindi kibazo wishe isazi zose zikavaho abantu bapfa cyane ko banavuga ko ngo iyo bazitungo ngo ntirijye isazi iryo tungo riba izo nyama ziba zirwaye ibyo simbizi ariko ubwo biranashoboka ako nakanyuzemo birashoboka simbizi hari ibintu nzi ibintu nzi mba mbizi ibyo nazimba ni amakuru na make mbafiteho nk'ako kantu ibyo abaveterineri bari kudukurikirana bazadukirira muri komenti ubwo ngabo nibo babizi ibyo ni amakuru mbifiteho gusa ikintu ushobora kukubwira hari isazi zitera utuntu dutuma ibintu byapfuye bishobora kubora ibintu rero byapfuye iyo biboze bituma bishobora kuvaho bikajya mu gitaka bikaba manure bikaba yafumbire mborera iyo fumbire y'ubuze hari ibintu bitera uriho urumva ndabyumva
icyaka biraro dukoko hari utuntu twishye turi isaze zirya umuntu umudusaze zicitse twakwibasira umuntu tugatera n'indwa so buri kantu kose kari ku isi hano gafite akamaro yego now ikibazo kiri ingarutse ku kibazo cyawe ikibazo kiri ku ifumbire mva ruganda ifumbire mva ruganda ibiri ifite bya bindi byose by'ifumbire mborera bifite ariko byakozwe mu ruganda ubwo nama chemicals the chemicals yego chemicals ku butaka rero uburushaho gucayuka burushaho gukayuka gukayuka urumva icyo ari cyo gushiramwo wa mwimerero wo gutuma cyakinyabuzima kibugiyemo thank you so much cyakimera kigiyemo kigiyemo preto gishobora kuzamuka neza good good cyo ni cyo kibazo cyakabiri buriya muri za chemicals zishyirwaho mu gitaka bwifumbire mva ruganda zimwe zijya muri bya bimera bya bihingwa turya bikazamukamo nka nutrients bikazamukamo mbese mwiyunyo y'amazi yanduye cyangwa se afite udukoko uburyo gutera indwara so byo rero bishobora no kutayitera imyaka indwara ariko twebwe turya iyo myaka bikadutera indwara noneho biba wasi iyo ukoresheje ifumbire mva ruganda ariko ni imyaka ugiye gutera akaba ari imyaka y'imituburano genetic modified seeds numva ngo turi gukoresha imborera I mean turi gukoresha ifumbire mva ruganda ni ibintu byakoruwe mu ruganda bafasha ama chemicals baravangitiranye tujye no kongera gukoresha imbuto y'intuburano nayo ni ikintu ubwo cyakozwe tujye gutubura imbuto yego imbuto rero ukuntu bazitubura ntabwo nshaka kubijyamo cyane bazongeramo ibindi bintu bituma niba cyari igishyimbo cyangwa se niba cyari igitoki cy'umunyagara kibigitoki kinini so ni ibiki bashyiramo bituma igitoki kiba nka elastic ariko ni ukuvuga ko ntabwo igitoki kiba kikiri wa mwimerere wibuka yuko noneho dukoresha ifumbire mva ruganda turiho turakonsuminga chemicals bikatugiraho ingaruka zirimo kanseri diyabete bikatuzaniraho n'ikibazo cyo kurya ibiryo ugahaga ariko mu by'ukuri umubiri nta kintu wakiriye ndetse bikaba byanakongera n'umubyibuho ukabije mu bantu muri make turi kubona umusaruro mwinshi ariko utagifite icyo utumariye thank you ubwo ntihashobora kuba harimo na zira z'ama hypertension imivuduko y'amaraso urumva umuntu yari ibintu uzajya ubona abasore bagenzi bawe iyo bagiye mu bihugu by'i Burayi na Amerika mu mwaka umwe aba yabyibushye ibitama bigeririye ariko that's the effect of fast food wakwibaza yaba yabyibujijwe ariki na fast food njya hano kuri KFC inkoko baguhereza n'iminsi iba yakuriye si iminsi ngayo 1 week ukaba ufite inkoko bakugira ugatanga ibihumbi bingahe bakaguhereza indobo yuzuye amaguru y'inkoko ukarya ukumva uhaze umeze neza wariye inkoko ubo abanyarwanda barya inkoko se ni bangahe kandi turi kurya amakarisiyo ariko mu by'ukuri uriho urarya uburozi none se utekereza ubu ngubu usigaye gukubita n'umwana w'imyaka 8 imyaka 10 ameze amabere ukabona icyana gifite imyaka 13 kinga primaire 10 imyaka 9 ni munini afite yarafofomanze byose ni ingaruka z'ibyo ingaruka za modified food ni ingaruka za manure artificial nimvuga icyongereza gihuhita umfasha mu kinyarwanda yafumbire mvaruganda yongeye imbuto z'inuburano wongereho n'inkoko z'inuburano ibintu bitubuye amafi y'amatuburano nayo barahari yes n'ibitoki by'ibituburano n'ibijumba by'ibituburano mbese ukabona ntabwo tukirya bya biryo by'umwimerere ahubwo turiho turarya bya bindi by'ibituburano kugira ngo twihaze mu biryo ariko mu by'ukuri bidufitiye indwara
niba ubyibushye ukagira umubyibuho ukabije sibyo hypertension iziramo diabete yaziramo ibiryo byose hano dusigaye turya tugura muri alimentation bisa bihara ama biscuit biki byose turimo kujya biri mu isukari amafanta munywa ikina amasukari uyakubise ku mubyibuho ukabije aho ngahari aziramo umuvuduko w'amaraso kubera imirire hakazamo ni indwara zituruka ku muvuduko n'umubyibuho ukabije na diabete iteramo na kanseri usigaye ubona umwana w'umusore ungana nguyu nguyu ukabona ngo yishwe na kanseri umwana w'umusore ibyo nta kuntu wabisobanura umwana akavuka akavukana ama hypertension umuvuduko w'amaraso yego izo twari tuzi ko umwana w'imyaka itandatu ugasanga arwaye diabete iyo twari tuzi ko ari indwara zirwara abantu bakuru ndetse kera bavuga ko ari indwara zirwara abakire babasha kubona ku bintu by'amasukari n'ibindi ariko ukibaza byaje bite ariko biturukaho hose ibi ndagira ngo reka tugire icyo twibaza icyo ngiye nibaza hakurwaho ubworozi bwo kororera ku gasozi wenda tunagira ngo udufashe kuvuga kureba niki gishobora gukorwa nta cyasimbura igifumbire mva Rwanda ese birashoboka mu Rwanda cyangwa ntago bishoboka hakurwaho kororerwa ku gasozi bagashyira kororera mu biraro ikibazo cya kabiri ni ukugira ngo tumenye tubize gucukiriza kuri icyo ngicyo kuri icyo kibazo kijyanye n'imikoreshereze y'ifumbire mva Rwanda bakuye inka ku gasozi n'amatungo yose kororera ku gasozi kugira ngo bashyire mu biraro tubone ifumbire mborera ariko ndibaza ni kubera iki uyu munsi aribwo bavuga ko ahubwo iyo ifumbire y'imborera yakomeje kubura ese kubera iki turi kubona ingaruka z'ifumbire ahubwo tukaba tubona minisiteri y'ubuhinzi ikora ubukangurambaga cyane mu gukoresha iyo fumbire mu bahinzi okay urakoze ikibazo urumva iyo utinze mu kibazo ni icya mbere ndakibagirwa ariko reka nongere ngaruke reka ngerageze niki cyakorwa uzi icyo bita kuraza ubutaka yego kumara igihe kinini cyane utabuhinga hari no kubihinga buriya ubutaka iyo buhinduriranyije mu guhinga niba nahinze ibigori seze itaha ntabwo nsubizamo ibigori ndashyiramo ibishyimbo yego niba havuyemo ibigori hakajyamo ibishyimbo ubwa gatatu ngateramo urutoki for instance cyangwa se ibintu bibora bya biti bya bishagashaga se zikore wabyita urabona iyo utemye ikigori iyo usaruye ikigori ukabikuraho bya bindi utemye biriya bishobora kuribwa n'inka ariko na biriya ushobora kubireka bikarara mu butaka imvura ikabisangamo ni ibintu bifasha cyane ubutaka ni gutyo bagarura mu buzima ubutaka ariko kubera ko abaturage batarimo gufata neza ubutaka minagirika biri kuri pressure yo kugira ngo abaturage bahinge ibiryo byo kurya hari ikibazo cya food insecurity bakihutira muri modified seeds bakajya no muri ifumbire mvaruganda so ni pressure ituruka ko nta biryo bihari ariko tugomba ntekereza ko twakagombye kubijyanisha uburyo tuvuga tuti dukeneye ibiryo ariko dukeneye n'ibiryo byiza by'umwimerere ubwo biragoye cyane kubona imyumbati y'umwimerere biragoye kubona inkoko umuntu ucuruza amagi akarakubwe ndiho ndacuruza amagi y'amanyarwanda iryo ahita akaguhenda kubera ko wongejeho ijambo amanyarwanda inkoko y'inyarwanda igahera ngo ihene ngo ni inyarwanda uriho urumva icyo mvuga imyumbati iyi ni imyumbati y'iminyarwanda ariko icyo waba ashaka kuvuga ni iki ntabwo ari ikibazo cy'ubwenegihugu ni ikibazo cy'umwimerere ahubwo ndagira ngo ushobore kuhumva yego turye ariko tuba turarya iki twe kuba bambara ubukeye narya icyo ari cyo cyose kugira ngo buke ariko utitaye ku ngaruka biri buguteze ntekereza yuko ni ibintu bikeneye ubushakashatsi effects turiho turazibona ahubwo kugira ngo ubwo bushakashatsi butwereke bigeze ku kigero kigana gute mu Rwanda ese is it alarming ni ikibazo giteye inkeke ibyo bakakirebaho ariko minagura ubwo bushakashatsi ni ubwicarire ikibazo kirahari
abana bato turabona barwara amakanseri bicwa n'amadiabete kiri kibazo gikomeye tugomba kukigaho ryari nona uvuze ku bushakashatsi haro ku bushakashatsi imperuka gusoma muvuga kuri iyi mikoreshereze y'ifumbire mvaruganda n'ingaruka zibiri kugera ku bantu harimo ahakoreshejwe inyandiko umushakashatsi wigiye uba muri kaminuza y'u Rwanda wakoze ubushakashatsi wigisha muri kaminuza y'u Rwanda wagaragaje yuko umwanda wo mu matoilette ukorewe ushobora kubyara ifu nziza kandi ikungahaye kuri bira byose bya gushaka amafumbire mvaruganda ubona amatoilette yose yo muri Kigali uyahurije hamwe ibyo ukajya ubinyuza mu munuzi mu mirimo y'abaturage none ndibaza harabura ikiminagiri kuki idashobora gushora amafaranga mu rugo bushakashatsi ko toilette ari nyinshi nta muturage badafite ndabwo ari ikibazo cy'ubushakashatsi ahubwo wabigeze ute mu mirimo hari imirimo iri ku misozi hari imirimo irahanga ese twakoresha amatiyo twakoresha iki ariko hano muri Kigali kandi wibuke yuko abanyarwanda bagira ikibazo kumbabiki merci kumbwa ngo yikoreye umufuka w'amabiri ni igitutsi ariko njye barare akungahaye kuri bya bindi tujya gushakira mu biri kutwangira thank you ariko ndibaza izi modoka zitwari imyanda n'ubundi ese ntago zishobora kwifashishwa byakwifashishwa ariko urumva nabyo hari n'igihe abanza kumara kugira ngo agere akamara abifumbire you get ntabwo agize yose bahita kuyashyira mu hari ijyamba ngira urugero navuze izo modoka zikabaho zikaba zishobora kuyafata zikayakusanya zikayajyana ahantu runaka then ayo madi hari ibintu byiza dukeneye ariko bigoye cyane kubyumvisha umuturage no kubivuga no kubivuga umuntu uri kumva turi kuyavuga mu izina ryayo akumva ko turi bwo no kuvuga bazaseka bazavuga ati ni wakagombye kuvuga turi bwo no kuganira ku mabyi kandi buri muntu wese ajya kuri toilette niyo mpamvu batavuga ngo badakoresha ikinyarwanda ngo ngiye kuri agakoresha ngiye kwiherera yajya kuyavuga akavangwa n'amazina ntoki kuko azi ko kizira atayakoresha y'intoki kuko abyita ngo ni imvugo nyandagazi ariko nyamara yavuga mu gifaransa no mu cyongereza akumva afite sekiriti akumva ahubwo biri sekisi ibyo nabyo ni ikibazo cy'ubukoroni kumva yuko urundi rurimi rw'abakoroni ari rwo rusobanuye ibyo bintu neza ari rwo uzi usaba abanyarwanda bajya ni ikibazo cya tabu za kirazira mu kinyarwanda kugira ngo uzavuge igitsina ni ikibazo iyo kivuze mu ruhame bahita bavuga turiya muntu turiya ni igihaze si n'igihaze bahita bakwita umunyamusozi ariko nyamara bakakivuga mu gifaransa no mu cyongereza birwana bose bavuga ati bakirwa babwira bakasinga shit n'amabyi ni ikibazo gikomeye cyane ukumva aratutse umuntu ku motherfucker ariko kubera ko biri mu cyongereza kumva biraryoshye akumva nta kibazo akumva nta kibazo akumva no kurikoresha nta kibazo bimuteye nta n'ikimaro mu bantu mu Rwanda abantu benshi bakoresha ariko ubivuze kandi mu Rwanda n'abantu bagaseka abantu benshi bakoresha inuza casting words bakoresha ururimi rw'abavoyu rwo kuri street rw'abanyamusozi ariko kubera ko ari rwo muri Amerika akaza yaje yigeze ibiki oh motherfucker shit hey ibiki that icyo ni ikibazo gikomeye ariko mu kinyarwanda cyabaga atijya kubivuga noneho yarangiza akavuga umuntu akamara umwaka umwe muri Amerika akaza aca ibintu ahagiye kinyarwanda naramwibagiwe I don't speak kinyarwanda ikintu cyose avuze ashyiramo ariko n'icyo cyongereza akoresha kimeze nk'icy'abahanzi bo muri Amerika ntabwo abanyamerika bose bo kuri street bagikoresha that's a gangster's talk ntabwo muri Amerika abantu bose bakoresha gangster language twigarukiye ku kibazo cyacu iki kibazo mu by'ukuri abantu tubonye yuko ifumbire mvaruganda
igira ingaruka ku mubiri wacu kandi tubonye yuko hari n'uburyo ubundi buryo bushobora gukoreshwa harimo kuraza ngenda shahugaruka ku bijyanye n'ubutaka ngiye guhita ko mbihuza n'ikindi kibazo ejo bundi cyavuzwe mu nteko honorable senateri Yarege ibiganiro dukora barabyumva ufite ikibazo ku butaka maze iki ni ibiganiro maze gukora ku butaka usibye ikejo bundi ni ikiganiro cya 11 ku butaka ni ku butaka urakoze cyane ejo Evode honorable senateri Evode ubwo yarari mu nteko bari kubarimo harimo n'umujyi wa Kigali yatanze ntabaza kubyo biri gucukurwa mu mujyi wa Kigali byinshi yego agaragaza ingaruka biri kugira ku butaka dufite butoya yego anagaragaza ingaruka z'amazi bari kongera mu butaka yego ingaruka azagera ku ugiye kumbaza icyo yavugaga anje ndakubaza wowe nk'ijisho ry'umusesenguzi ubona cyo ntabwo ndi ijisho ry'umusesenguzi umusesenguzi murakoze nk'umusesenguzi ni iki kintu ubona nk'ingaruka zari amazi yoherezwa ubutaka buratemba bukagenda ni ibintu byoroshye cyane n'umuturage n'amamutari zahita bikubwira ubutaka buratemba imyuzuri iraza inzu bihagaze nk'iyi ngiyi wajya kubona kandi yarubatswe ikomeye wajya kubona ukabona iragiye ubutaka buratemba ubutaka biriya bintu byica ubutaka ubwabwo bufite ubushobozi bwo kunywa amazi bukeneye ayo budakeneye burareka agatemba utekereza yuko atemba ubutaka bunyotewe bukaya ubutaka ubwabwo hari umugani njya numva mu Kinyarwanda niba ari umugani mvuga nayumvagira urubyiruko ngo n'amazi arenga kwawe n'amazi arenga kanogo icyo bivuze ubutaka ubwabwo mbere yuko bwemera amazi gutemba buranywa bwemerera amazi ko atemba ariko bwijuse bwamaze kubona abuhagije abuhagije iyo utangiye kubuhereza ayandi mazi butagusaba igihe kubera ko ushaka kwikiza ikibazo cy'amazi bitera ikibazo gikomeye muri make ibyo Evode yavugaga ibintu bya sewage system no gufata amazi aturuka mu nzu bitasaba ibinogo niba hari n'ikintu agomba kunyura mu matiyo amazi yose yo muri Kigali agahurira ahantu hamwe ayo mazi uburyo ushobora kuyatritinga ukayakoresha ikindi ushobora no kuyatritinga ukayagira meza ukica ibintu byose ukanayacayura ukayasubiza abaturage muri robine bakayanywa cyane ko n'ubundi hano muri Kigali dukoresha ayo bakuye muri Nyabarongo icyo nshaka kuvuga rero kandi urebye ariya mazi ya Nyabarongo arutwa naturutse ku ibati ry'iwanjye naho icyo nshaka kuvuga ni iki ngiki ikibazo cy'amazi icyo ni ikibazo buri ubutaka buri isi ukuntu iteye n'ukuntu yubatse buri kintu cyose gifata ikintu cyacyo ku rugero gikeneye niba twebwe tugomba kwikiza ikibazo twirinde kubangamira ibidu kikije urusobe rw'ibinyabuzima ubutaka n'ibindi bintu kuko bitugiraho ingaruka fende iki ngiki kirajyana no kuba hari ikindi yagaragaje kijyanye n'abashinzwe n'ubundi kihura n'abatekinisiye bagashinzwe kuba bareba bakora inspection y'ibikorwa remezo mu mujyi wa Kigali yibaza ikibazo uyu munsi nakoze muri inspection y'umujyi wa Kigali uko bakora birirwa bagenda mu modoka bazenguruka nicyo nashaka kubaza aramati barakora ubundi barakora niba uyu munsi dutegereje yuko senateri kwenda kontra yabo ni kwimeze uyu munsi ndibaza twagakwiye gutegereza ko senateri ari ufata iya mbere mu kujya kubwira dufite abantu bashinzwe planning ariko senateri nawe afite inshingano zo gukora ubuvugizi nk'ubwo arimo gukora nibwo ari gukora kandi yakoze inshingano ariko senateri irabikora inzego zirabikora icyo ni ikibazo bashobora gusubiza yego rese leta ni umuntu umwe twese n'abaturage bose aho ya ntabwo ari abaturage bose icyo nayo ni imyumvire y'ibanze iyo uje kuganira nanjye hari imyumvire utazana leta hari inzego za leta yego abantu bakora mu nzego za leta barabyumva
ese barabikora cyangwa bavurira ibiti mu matwi ese ubundi bajya babiganira ese ibyo biganira dushobora kubyumva ubundi si ibiganiro bihora bibera mu nteko tekeza ko Evode wenyine ari uvuga ako ndabimushimira na nakurikirana kino kiganira cyumva bwana Evode uze imana senateri nyakubahwa ndagushimira ku buvugizi urimo gukora ku bibazo by'amaperimi n'abatware imodoka za automatique ndagushimira ku bibazo bya infrastructure ndagushimira ku bibazo by'imihanda ya Rwandex bahora bakora buri munsi banasubiramo ndagushimira kera ni ikibazo n'ubu bariho barayihinga kandi biriya bintu ya mihanda mpamvu birirwa bayisana erega no gusa none se ese utekereza yuko gusana umuhanda bagusanira ubuntu ni igihombo ntabwo ari igihombo haba ari umuntu urimo kurya amafaranga yego utuma yemeza ko bawusana nyine nicyo mvuga ko ari igihombo kuri leta yego ni igihombo kuri leta ariko kuba kandi ari inyungu kuri babandi bashinzwe kwemeza ko babisana bo baba bari mu nyungu kandi abatanga ayo masoko barya amakantu gafatika ikigiki cyatuma njya harimo ruswa ikabije ikigiki ahangaho urashotoye watuma ari cyo ukindi mubaza mu biganiro bya park bishize twabonye abantu byananiye baturutse mu mujyi wa Kigali byananiye gusobanura imitangire y'amasoko mu buryo budahwitse imikoreshereze y'amafaranga ugasanga umuntu yahombeje umujyi wa Kigali amamiliyari nejo ni wari uri mu nteko ari gusobanura ibyo muhanda yavuze ko wabaye iki yasobanura avuga yuko ngo ni umuhanda watanzwe ngo mu gihengo twe turi kwitegura cogamu ngo kandi ngo umushinwa wukoze ngo mu masezerano ibintu mbese ngo yakoze nabi ngo ntibawakira yego ntibawakira ariko se byatumye tutawugendaho none se ayo sa amafaranga ubushinwa bwakoze se singusanya u Rwanda rwaka mu bushinwa none se tuzayishyura gute mu gihe huba ku ibikorwa remezo bibi none se iyo company ya yubatse umuhanda y'abashinwa na supervision company yari hari none se Minefra nabwo ifite supervision umujyi wa Kigali ufite supervision RTD sikora iki ibintu ni ruswa the fact is amafaranga araribwa ruswa cyane cyane inguzanyo bari baba ari u Rwanda rw'uyu munsi n'u Rwanda rusavuke bararya uyu munsi w'u Rwanda nejo w'u Rwanda bakabirira rimwe uyu munsi